ni nk'abantu wenda tukavugeho gatoya mu Rwanda baravuga ngo uryamisha umwana umwubikishije inda abenshi ariko si byo. Kubera iki? Ushobora kubikisha umwana inda kandi ugakora yandi gutyo rero kimwe nirukanse nyine nageze kure nta kibazo. kimwe mu bituma amashereka yiyongera. Hari rero abakunda gukora ikosa kuko ahangaha ariho hashyigikira umwana mu buryo bworoshye ibumoso. Ugasanga niho byaje bite ko ibumoso ariho hashyigikira umwana. Hari ababyeyi numva bavuga ko ngo uyu mubyeyi yagira amashereka make, undi bakavuga ngo uyu mubyeyi yagira amashereka ahagije cyangwa se amashereka menshi. Bipimirwa kuki kugira ngo bimenyekane ko umuntu afite make cyangwa afite menshi? Hari ibishobora guhita bigaragara, ari naho hashobora kuva kwibeshya ko umuntu afite amashereka makeya kandi ashobora kuba ahagije. Gusa ahubwo amashereka atandukana bitewe n'iminota umwana ari konka. Amashereka aza umwana agitangira konka n'ayaza hashize iminota biratandukana. Ayaza umwana agitangira konka aba yiganjemo amazi kuruta ayaza umwana maze iminota ari konka. Uvuga ngo bari nkayo guprepara amumara inyota. Ariko ayaza hashize iminota abafashe arimo ibinyamavuta byinshi, arimo intungamubiri nyinshi, noneho ahubwo aje gukuza umwana nyine mu bigendanye n'intungamubiri akeneye. Ayaza mbere nk'abantu bonkeje barabizi abasamo nk'amazi ukuntu. Bishobora gutuma umubyeyi abura amashereka. Yabyaye neza nta kibazo kwa kubyara neza twavuze haruguru tugitangira, ariko akabura amashereka mu by'ukuri. Niyihe mpamvu ishobora kubitera? Usetse nk'umuntu ubizi uzi ko konsa ni umurimo mwiza ariko uvunanye. Uko byagenda kose uduteye ubwoba kutazonsa se. Ariko ni umurimo mwiza. Ikimenyetso cya mbere rero kikwereka ko umwana ahaga, kuko nicyo cyerekana ko umwana yabonye amashereka, nuko umwana agomba kuba Uyu munsi ndashaka ko tuvuga ku kintu kijyanye no konsa. Konsa kw'ababyeyi ariko umuntu yonsa ari uko yabyaye. Tukiri aho ngaho, hari ibintu bivuga mu babyeyi ngo umuntu yabyaye neza. Niyo uvuze ngo nibarutse wumva umuntu akobeje ngo mbese yabyaye ate? Ati yabyaye neza. Sinzi bariho no kubyara nabi. Ubundi kubyara neza ni iki? Kuki hariho kubyara neza aricyo kintu cyane. Mbere yuko babaza ngo uwabyaye umukobwa cyangwa umuhungu, babanza kubaza ngo se yabyaye neza. Baba bashatse kubaza iki? Ubundi twe nk'abaganga wenda uko twe tubivuga nuko abanyarwanda basanzwe babivuga bishobora kuba bitandukanye. Ubundi kubyara neza no kuba umubyeyi n'umwana bose ari bazima. Iyo bomba ari bazima umuntu aba yabyaye neza. Ubwo ni mu gice cy'abaganga. Mu gice cy'abaganga. Uburyo byaba byaciyemo byose bwose. Ariko ku banyarwanda cyane mbona bavuga ngo yabyaye neza ari uko bavuze ko yabyaye mu buryo busanzwe. Muri voie base. Ariko bakavuga ko iyo yabazwe kuri cesarienne cyangwa bamubaze bakumva ko harimo ikibazo. Ariko ubundi byose no kubyara neza igihe cyose mama n'umwana bameze neza. No kuvuga ngo igihe mama n'umwana bameze neza inzira byaciyemo byose byitwa kubyara neza. Yego, kuko hari n'ababihitamo ko bakorerwa cesarienne. Rero no kubyara neza ni mwembi mumeze neza no kubyara neza. Hano nyemerera tufashe rero umukobwa wabaye umumama utwite ugiye kuzajya konsa bwa mbere. Ubundi iyo umubyeyi akimara kubyara yonsa mu gihe kingana iki? Ubundi iyo umuntu amara kubyara agomba konsa hatarashira isaha imwe abyaye. N'isaha ya mbere yo kubyara umuntu agomba guhita ashyira umwana ku ibere. Nk'abantu babyaye barabizi, iyo ukimara kubyara umwana ubundi bagomba guhita bamugushyiraho skin to skin, uruhu ku ruhu. Icya kabiri, iyo umubyeyi yageze aho agomba kuba ari kuruhukira agomba guhita ashyira umwana ku ibere vuba bishoboka, kubera ko bituma
uburyo amashereka yikora bitangira guhita bikorwa bitararengerana. Ikindi kandi bituma umwana atangira kubona amashereka bita umuhondo. Umuhondo ni amashereka aba asa nk'utuzi, iyo uyarebye aba ameze kind ya kacyayi. Oya pana gacyayi, ntabwo aba afitemo uriya mweru, ntawe uburaza, ahubwo haba ameze nk'umuhondo, kureri kenda kuba umuhondo uvanze n'amazi. Kureri y'umweru bitaraza ibara ry'umweru. Rero uwo muhondo ukizemo cyane intungamubiri nyinshi, ariko cyane cyane abasirikare b'umubiri. Muri uwo muhondo, muri ayo mashereka ya mbere. Muri ayo mashereka ya mbere. Ayo mashereka rero agatuma umwana wari wibereye ahantu hatagera ibibazo. Aje mu isi y'ibibazo. Aje mu isi irimo amabakiteri, irimo ibiki, irimo umwuka wanduye. Burya no mu mwuka harimo ibintu bishobora kubangamira umwana ukivuka. Rero iyo yonse uwo muhondo bituma ubwirinzi bw'umubiri we abukomura kuri mama we. Ubwirinzi bwa mbere, dufata urugero, niba wenda njye nararwaye indwara zigiye zitandukanye, umubiri wanjye ugakora abasirikare b'umubiri bajya kuzirwanya. Abo basirikare b'umubiri ndabasigarana, byo bita antibodies, ndazisigarana, ku buryo iyo ndwara iyo igarutse umubiri tuvuga ngo ni ya ndwara twigeze kubona iki gihe, bagahita bavuga ati ba basirikare bahita bikopiya bajya kurwanya ya ndwara. Rero iyo ubyaye ugahita wonsa, uhereza abo basirikare umwana, bityo bigatuma rero agira ubwirinzi bw'umubiri mu gihe we ubwe atarabasha kwikorera abo basirikare ku rwego rushimishije. Uyu mwana iyo kimara kuvuka aba azi konka Leya? Yego, aba azi konka, kubera ko iyo akiri mu nda yonka urutoki. Iyo practice aba amaze igihe kinini ayikora. Sucking, konka, gukurura, aba acomeka urutoki akajya arwonka. Ubwo bari nka repetition ari gukora. Bari muri repetition. Iyo avutse rero umuhereza ibere agahita afata agahita yonka. Keretse abana bavukanye ibibazo, bananiwe, cyangwa se harimo ibindi bibazo, ariko umwana uvutse nta kibazo afite, ubundi iyo umuhaye ibere agomba guhita yonka. Hano rero ndahita mbariza ababyeyi bajye bagira, nabyita nk'ibyago byo kubyara umwana igihe kitageze, akabyarira amezi 6, 7 se cyangwa 8. Uwo mwana kenshi kwa muganga hari igihe bamushyira muri couveuse cyangwa habugenewe umwana akomeza gukurira ari hanze y'inda ya mama we. Uyu mwana ko aje amezi ataragera, yonka ate? Aba arabimenya konka ku buryo yonka mu buryo bwizewe ko wa muhondo utubwiye ari bubone? Ubundi iyo umwana ntago bivuze ngo atangira ya practice yo konka urutoki kuko igihe cyo kuvuka kigeze. Abavuka benda kwegera igihe cyo kuvuka baba babizi, kuko hari n'umuntu ubyara umwana w'amezi 8 basanga umwana nta kibazo afite, nyuma y'icyumweru agataha, bitabaye ngombwa ko atinda muri kuveze. Rero ashobora konka nawe, ariko bitewe n'ikigero ariho. Hari abashobora kutonka bikaba ngombwa ahubwo ko mama amukamira. Amukamira, noneho ya mata bakaba ari bwo bayahereza umwana. Bashobora kuyacisha muri sonde, ariko umwana akabona ya mashereka. Keretse ahubwo iyo mama we nawe abuze amashereka, kuko konka biri mu, wenda turaza kubivugaho cyane, biri mu bisitimira, biri mu bikangura umubiri gukora amashereka. Nuvuga ngo umwana iyo ari konka biba byongera amashereka kuza. Yego. Ubundi ntuza yo konsa, process yo konsa, kuri uyu mwana akurura ibere, bitanga ubutumwa ku bwonko bw'umubyeyi. Bw'umubyeyi. Noneho akabona amashereka akabona kuza. Iyo rero ubundi ni nk'ibyo twita demand na supply. Uko umwana yonka cyane niko umubyeyi akora amashereka cyane. Uko umwana yonka gakeya niko umubyeyi akora amashereka gakeya. Mbega umwana usaba cyane niwo umubiri ukorera amashereka cyane. No kuvuga ngo wa mubyeyi tujye twumva avuga ngo umwana wanjye ntiyonka, umwana wanjye n'umunebwe, bivuga ngo amashereka nawe ntashobora kuza menshi. Ashobora kugira ikibazo cy'amashereka makeya, cyangwa se hari abavuga ngo
mfite amashereka makeya ngo reka njye muha amata ku manywa nijoro mwonsi ugasanga niba yagombaga kumwonsa ubundi tuvuga ko umuntu agomba konsa umwana byibura inshuro 8 ku munsi minimum. 8 rero 8 urumva se atari nkeya? Okay, nuko nangeranyije n'umuntu mukuru. Inshuro byibura 8 ku munsi. We rero ugasanga ari kumwonsa inshuro 3 zonyine wenda mu ijoro. Bivuze ngo umubiri wawe uzakora amashereka ahwanye n'izo nshuro 3 uri konsa mu mwana. Ariko ku muntu wonsa inshuro nyinshi ashobora gutangira afite amashereka makeya. Hari benshi nagiye mbona wabashishikariza konsa kenshi amashereka akagenda yiyongera. Cya kibazo yari yarakubwiye ko afite amashereka make kikageraho kikagenda kishira. Hari gutyo nyine uko umwana yonka cyane amashereka agenda umubiri avuga ati buryo umwana ntari guhaga. Uko ibere rishiramo amashereka vuba umubiri uhita uvuga ati ntimubona ko twashiriwe ugakora yandi gutyo. Rero kimwe nirukanse nyine nageze kuri nta kibazo. Kimwe mu bituma amashereka yiyongera ni ukonsa umwana kenshi gashoboka. Atari kuvuga ngo reka nyamubikire ngo ndaza kuyamuha yikusanyije yabaye menshi. Ariya ni amakosa. Igihe cyose umubiri uzabona amashereka ari mwibere ntuzakora yandi. Ikindi gihe cyose umwana atari gutanga ya message kenshi umubiri uzakora makeya. Bazabibona cyane nk'abantu bahabwa amakonji ya maternité iyo asubiye ku kazi nyuma y'amasaha ngahe yumva amabere yuzuyemo amashereka. Ariko nyuma y'icyumweru amaze kumenyera amashereka akagenda agabanuka kubera iki? Za nshuro yonsaga umwana ari mu rugo zagabanutse. Umubiri ubonye ko amashereka atagikenewe urayagabanyije. Niyo yagumanywa ibikoma yanywaga nubwo yakomeza arya uko yaryaga kuri ritime isanzwe, ariko konka k'umwana kwavuyeho amashereka ahita dropping. Tukira hari ababyeyi njye numva bushize barambwiye ngo mfite amakuru. Umunyamakuru ariko agomba kugira amakuru. Bafite amakuru. Hari ababyeyi numva bavuga ko ngo uyu mubyeyi agira amashereka make. Undi bakavuga ngo uyu mubyeyi agira amashereka ahagije cyangwa se amashereka menshi. Bipimirwa kuki ku buryo umubyeyi ashobora kwireba akavuga ati ngira amashereka menshi cyangwa se mbona ngira amashereka make? Bipimirwa kuki kugira ngo bimenyekane ko umuntu afite make cyangwa afite menshi? Hari ibishobora guhita bigaragara ko umuntu wenda ariko umuntu niwe ushobora kwiyumva yuko afite menshi bitewe n'uburyo abona umwana yonka n'ibindi, ariko nta standard iriho navuga ngo ni mililitiro magana ngahe, kuko ntago umuntu yapima ngo amenye ngo hajangana gute. Ari naho hashobora kuva kwibeshya ko umuntu afite amashereka makeya kandi ashobora kuba ahagije. Icyo twe dukora tureba umwana yagenewe ayo mashereka. Ibimenyetso bishobora kukwereka ko umwana yonka agahaga. Nibyo tureba kuruta kureba ngo amabere arangana gute. Size nta hantu ihurira n'ingano y'amashereka. Kabiri, kuba umwe yikama akameneka undi akaba atikama. Kwikama nukuri amashereka yizana nta mwana uri kuyonka. Yego. Ntago nabwo ari ikimenyetso kivuga ngo niba wewe watikama ngo amashereka ntimake. Ikimenyetso cya mbere rero kikwereka ko umwana ahaga, kuko nicyo cyerekana ko umwana yabonye amashereka, nuko umwana agomba kuba yiyongera ibiro. Icyo ngicyo mbere yuko tukigeraho ni ukuvuga ngo umudamu cyangwa se umukobwa ufite amabere mato cyangwa se ufite atubutse niba ariko nabyita, ntaho bihuriye no kuba yagira amashereka menshi cyangwa makeya. Nta hantu bihurira. Ushobora kugira amabere mato ariko ukagira amashereka menshi. Cyangwa ukagira manini ariko ukagira amashereka make. Byose birashoboka. Niba bipimirwa rero kuba umubyeyi afite amashereka menshi cyangwa makeya, niba bipimirwa kureba niba uruhinja rwose rugahaga. Hari umubyeyi ubyaye nka rimwe cyangwa utarabyara ushobora kwibaza uruhinja wabwirwa n'iki ko rwanyuzwe, wabwirwa n'iki ko ruhaze, cyane iyo ari nk'ubwa mbere umuntu agiye konsa. Yego, ni ibyo ngibyo nari ngiye kuvuga. Icya mbere, umwana arakura kandi akiyongera ibiro. Kuriya tujya kubakingiza ukwezi n'igice, amezi 2 n'igice, 3 n'igice, usanga harimo
agenda azamuka. Hari n'ibipande batanga kwa muganga bagushyiriraho ibiro umwana afite ukareba niba ari mu cyatsi. Ubwo turi kuvuga ku bantu bubahiriza gahunda za muganga, ari babandi biyaranje. Ariko mu Rwanda nibaza ko ubushakashatsi buvuga ko 99% by'abana barakingizwa. Iryo rimwe se kuki iryo gutinda hehe? Ariko uri kwa muganga ubundi bagakwiriye kugupimira ibiro bibaye byiza n'uburebure bw'umwana uko agenda akura. Iyo akura rero ari mu cyatsi, icyo ni ikimenyetso cya mbere nyamukuru. Yego, ko yonka agahaga. Ko yonka agahaga. Ariko ibindi ni uko icya mbere iyo uri kumwonsa umwana aronka akagera hakikura ku ibere, akonka ukabona yivanye ku ibere arahazi. Icya kabiri ni uko iyo ari konka uwumva amira nyine yonka akurura nka 2, 3 akamira. Ariko iyo akurura ukazumva ameze nka nyuma y'inshuro 10 haba harimo ikibazo. Wowe mubyeyi nyine haba hari amashereka make. Ni ukuvuga ngo wowe mubyeyi iyo wumvise umwana akurura ariko akamira bitinze, ukumva nyine ari kuguma akurura ariko ntiwumve ya sound yo kuguma amira. Bivuze ngo ari gukurura udushereka dukeya akatwegeranya kugira ngo azabone kumira. Ikindi ni umwana wikura ku ibere, akonka akikura ku ibere. Ariko ufite amashereka makeya umwana aronka akaguma ku ibere, ukabona igihe cyose arashaka guhora mu ibere, igihe cyose ukabona ntarivaho akarisinziraho, ajya kuri mukuraho akongera akaba ameze nkaho umusagarariye, ukabona nyine ahora mu ibere bitarangira. Ariko uyu mwana wahaga urararimutamika akarisubiza inyuma, ukabona nyine yabaye satisfait. Ikindi uburyo umuhinduriramo pampa cyangwa se ikintu ukoresha. Ubundi umwana wonka neza aba agomba byibura kuzuza pampa 4 ku munsi, ku buryo ubona ko harimo ibi. Kandi ikindi vuga ngo udukari twe tuba tugomba kuba buri mwanya nyinshi, zigomba kuba ari nyinshi ku buryo pampa zuzura byibura ku munsi 4. Ikindi nuko kurera y'inka ari z'umwana iyo ubona ari umuhondo usa nk'uwijimye, bivuze ngo harimo ikibazo. No muri pampa biragaragara buriya. Iyo umwana atari konka bihagije anyara udukari dusamo umuhondo ukabona kureri yahindutse. Ariko iyo yonka bihagije ubona nyine harimo agahondo ariko kadatunguka inyuma ngo ubibone. Yego. Icyo nacyo ni ikimenyetso gishobora kukwereka umwana uhaga n'umwana udahaga. Ibigendanye no gukora akakabyo ku mwana byo birivariye cyane, birahindagurika. Kuko hari n'ushobora kumara iminsi 4 kandi nta kibazo afite. Ahura kabijereye rwose ni cyumwe. Umunsi wa 1, wa 2, wa 3, wa 4. Yego, kubera ko amashereka ntago agira imyanda isigara myinshi. Biba ari ibintu byakozwe nyine bishobora kwinjira mu rwungano ngogozi rwe. Hari ababyeyi bagira icyo kibazo, babona umwana amaze iminsi 2 bagahita bavuga ngo muheji ya orange, muha amazi ashyushye, mugirira gutya, akaba ari kuri pression y'icyo kintu. Ahita mpamagara muganga ntintabara. Oya ntabwo ari byo. Umwana cyane urengeje ukwezi biba bishobora kumubaho. Mu gihe ariko yonka gusa abanywa amata bashobora kugira icyo kibazo cyo kugira impatwe, constipation. Ariko abonka gusa bo rwose ashobora kubikora buri munsi, ashobora no kubikora inshuro 5 ku munsi, ariko ashobora no kubikora rimwe mu minsi 3 cyangwa 2 memu nini. Igihe cyose abikora nta kibazo, atarira, kandi ukabona umwana nyine ni muzima, nta kindi kibazo afite. Bibaho. None ko bihindagurika gutyo, aramutse ari ikibazo yagize wabibwirwa n'iki? Aramutse ari ikibazo yagize akenshi nibikunda kubaho ku mwana wonka gusa. Keretse iyo mama we nta mazi afata ahagije. Urumva? Ikindi iyo umwana yituma uduhurunguru, tuntu tumeze nk'uduhurunguru
nibwo nabyo bishobora kuba ari ikibazo cyangwa se akikanira ariko ukabona ahise abireka. Kwikanira ni kimwe ni biri nomo ku mwana, ariko iyo yikanira akarira akikanira akarira bivuze ngo byanze gusohoka, byamugoye. Ikindi twaza ukabona tuza ari dukeya kandi dukomeye, bivuze ngo ubwo nabwo hari n'ikibazo. Ariko niyikanira bigasohoka ari byinshi cyane, nta kibazo umwana afite. Ubwo akuyemo sheki iyo yose ishize. Aho twari tuvuze muri rusange, nyemerera mfashe uyu mubyeyi gutya ari konsa, kuko nigeze kumva mama bivuga yuko umwana utamucunze nyine ngo umukure ku ibere amashereka yamwica nyine, kubera ko we ntazi ubwenge ngo yibwire ko ahaze, ati biba bisaba kumugenera. Iyo nteruro ariyo yakoresheje kumugenera. Ubu umwana uri konsa mu gihe muri icyo gihe cyo konsa babwirwa n'iki ko haze ngo umugenere nyine umukureho, kuko hari umwana ubugira peti ku buryo banza utamukuyeho ibintu byaba hatari. Ubuda kenshi kuko umwana iyo yonka akoresha imbaraga nawe zo gukurura. Ntabwo njya mbona babiri icyuya ibintu bikaze. Amashereka afitemo agashyuhe ku buryo umwana ashobora gutranspira. Nabonaga rwose biri icyuya nkabona nyina ari kumuhungi, yani ari kumuhuha mu gahanga nk'umuntu uri ku kazi gakomeye. Iyo rero kuriya ko nawe bimusaba imbaraga bituma ariyumva akenshi, ariyumva akamenya ko haza akavuga ati aka kazi reka nkarekere. Imbaraga zirashize. Ubundi biri umwana nyine self regulating, niwe wiregularirisha amashereka ari bumwe. Niwe wipimira aranywa akumva arahaze nyine akarekera. Buriya abakoresha bibero nibo bashobora kunywa amata menshi, bo barabagenera bitewe n'amezi ariho n'iki, akavuga ngo anywa 120, anywa 210 gutyo. Ariko uwonka akenshi keretse umubyeyi aramutse afite amashereka y'umurengera, niho kandi nabwo amucunga kugira ngo niho naho kandi nabwo byaba byiza bigiriwemo inama na muganga, kuko ni gake cyane umwana yakonka karenza cyane urugero. Ariko nabwo hari abana bagira ibiro byinshi cyane, aho niho hashobora kuzamo ibyo ngibyo wenda byo gutekereza ko umwana yaba yonka birengeje, ariko ni karari, ni ibihe bidakwinda kubaho. Yego, waduhaye reference, nahita nka reference y'inshuro zo konsa nk'umunani. Iyo zirenze zikaba 8 nta ngaruka bigira ku mwana? Oya, izo ni inshuro nkeya za nyuma 8, ariko ushobora no kumwonsa inshuro 25 ntacyo bitwaye. Igihe cyose umubyeyi n'umwana bahari wamwonsa. Ariko ubundi tuvuga yuko umuntu akwiriye iyo ari akabebe gatoya abagomba konka byibura buri masaha 2 wakabya 3. Buri masaha 3 ukamwonsa hagati ya 2 na 3. Hari igihe njya mbona ababyeyi iyo amaze konsa ashyira umwana ku rutugu. Bose nibyo nabonye, wenda hari n'ukundi kuntu babigenza, ariko ngo bashaka kugira ngo aturumubi. Bimaze iki ku mwana ubundi icyo ngicyo? Iyo umwana yonka kuriya bakurura ashobora kumirana n'umwuka, kwa kuri nyine arijyaho afite apeti, ashonje akamiragura vuba vuba, akaba yamiranamo n'umwuka. Kuriya rero umushyira ku rutugu, wa mwuka wagiyemo amashereka atandukana nawe, then agatura umubi. Iyo utabikoze bitwara iki umwana? Nk'umuntu abyibagiwe ashobora kumwonsa yirukanka ku buryo adafite umwanya wo kumushyira ku rutugu ngo ategereze, bigira ngaruka ki ku mwana? Ashobora kukugarura akawugarurana n'amashereka, kuko ukabona abaye nkurutse, kuko wa mwuka ugarutse ariko atari muri position nziza. Ni ahantu uzabona amashereka amuciye mu mazuru kandi bitari ngombwa. Umwanya yamaze yonka ukabupfuye ubusa. Oya, ntago agaruka ari menshi, agaruka dukeye. Ayandi agumamo. Ayandi akagumamo, ariko urukumva bishobora kumutera mu buhumekero. Hari ababyeyi bagira ibyago yamara kubyara agapfusha umwana.
amashereka yagakomeza kuza nyina akari kwasa kazagera ku nyuma akahagarara. Uku gukomeza kuza ko amashereka hari igihe umubyeyi bimara igihe kinini cyangwa se akikama bikamara igihe gito nyuma yuko atakaje umwana, bigira ngaruka ki ku mubyeyi aya mashereka aba yakomeje kuza kandi umwana atakiriho? Nkuko nabivuze kare, kugira ngo amashereka aze hakunda kubaho, hari uburyo umubiri uba warabiteguye ko umubyeyi azonsa, ariko iyo agize ibyo byago hari ikintu kibura, cya kindi cy'uko umwana yonka akurura ryabere. Iyo bitabayeho nyine ngo akurure ibere, ya mashereka ahagarara ku makosa. Ubundi si ibintu byagakwiye kumara igihe kinini, gusa ashobora kugira ibyago byo kurwara amabere kuko amashereka atasohotse n'iki, ariko kwa muganga bagufasha, hari n'ibinini biyahagarika bigahagarika uko gukorwa kw'amashereka. Hari umukobwa uba ari umukobwa akaba afite amabere mato, ariko yamara kubyara amabere akagenda akura akaba manini. Hakabaho n'undi ukomeza n'ubundi yaramaze no kuba umubyeyi ariko amabere ye ntabe manini, ukabona wenda yiyongeyeho gato cyane cyangwa se aracyangana kwa kundi. Bitandukanira hehe ibi bintu? Hari uburwayi burimo, hari ingaruka zirimo? Nzi ko mbarije abantu benshi iki kibazo. Ntekereza ko ngo ni ku bigendanye n'ibyo ntekereza, uko amabere azamo amashereka yiyongera size. Ariko niki kiba kiyongereye? Ni ibinure? Si ibinure. Hari utuntu tuba mu ibere tujyamo amashereka. Utwo nitwo urumva akantu kari empty, noneho kakaba karimo amashereka kakabyimba, tukagenda tubyimba ari twinshi. Ibere rikongera size. Nk'iyo umwana amaze amasaha menshi atonka, ibere rirabyimba. Hari n'abarwara amabere kubera ko abana batamazemo amashereka, bakagira ibintu bimeze nk'ibibyimba mu mabere kubera amashereka yagumyemo. Nabyo hari indwara zishobora gufata amabere. Abatayiyongera rero nabwo urabizi ko babaho. Sinzi niba ari ikibazo cy'amashereka makeya, ariko ubundi nyuma yo konsa ibere rishobora kongera gusubirana size yambere. Hari siporo bisaba cyangwa ibindi biribwa runaka birikora? Birikora nta urumva ni iyo process y'amashereka yajemo, none akaba atagikorwa, iyo process yararekeye. Hari abamama ndiguhinda mbariza abantu benshi ibibazo bagiye bambaza ati muganga rwose tubari ruhere ku murongo, muri hangana ntabwo ndibibaze byose. Hari abamama kubera wenda kwirwa mu kazi mu mirimo itandukanye, atashya ananiwe kandi umwana agomba konka kandi ari gucungana n'amasaha yo kuryama kuko ari buzinduke nanone ajya mu kazi, yakwibuka ko ararara yonsa nijoro abyuka ukabona acitse intege, none bigatuma afata umwanzuro w'uko afata umwana akamucomeka ibere akariraraho kugira ngo igihe umwana abyibukiye yiyaranje nyine umubyeyi ntabyuke. Ibi bintu kuki ababyeyi babikora? Hari ingaruka byabitera ku bana? Usetse nk'umuntu ubizi uzi ko konsa ni umurimo mwiza ariko uvunanye. Uko byagenda kose uduteye ubwoba kutazonsa se. Ariko ni umurimo mwiza. Hari ahantu nahoze nsoma bavuga ngo amashereka ni zahabu y'amazi. Iyo zahabu rero kuyitanga nabwo n'uwundi murimo, ariko ufite agaciro gakomeye cyane katagereranywa n'ikindi kintu icyo ari cyo cyose wakorera umwana wawe. Kuvuga wenda ngo umwana n'ubundi niyo warimuhereza n'ubundi ntusinzira ngo umwana ngo uvuge ngo ari konka ngo wowe usinzire. Iyo akurura byumva ku buryo utakurura agatotsi. Babitubwire biragoye. Biragoye, gusa bishobora nabwo kuba bibi kuko umwana ibere rishobora gupfuka amazuru y'umwana ku buryo umwana ashobora kubura umwuka umubyeyi atabimenye. Aramutse koko asinzira gusa simbizi ko ntago wapfa gusinzira, ushobora guhumiriza ariko umutima ari huri ukanuye mu mutima. Gusa nyine nibyo kwitondera, ubikoze
utitonze ushobora upfuka amazuru y'umwana, umwana ashobora guhura n'ibibazo kubera ko nyine ntari guhumeka kandi ntafite imbaraga zo kuryigizayo. Ni nk'abantu wenda tukavugeho gatoya, mu Rwanda baravuga ngo uryamisha umwana umwubikishije inda abenshi, ariko si byo. Kubera iki? Ushobora kubikisha umwana inda kandi ataragira imbaraga zo kwiyubika, guhindura umusaya, yagira atya agaheramo hagati, agapfuka umwuka ku izuru, ibigoma cyangwa se aho aryamye bikamupfuka mu maso, ku buryo kwihindura bimunanira, no kugarura bimunanira, no kurira bimunanira, umwana agapfa. Hari abana benshi bicwa no kuryamishwa nabi. Umwana agomba kuryamira urubavu cyangwa se akaryamagarana. Uwo muco wo kuryamisha umwana yubitse inda wavuye hehe? Bivugwa ko inyungu ari iyihe? Bavuga ko ari bwo umwana asinzira igihe kinini, kabiri ngo niba ari kubabara icyo mu nda nabwo ngo ni nko kumukandira gutyo, cyangwa se ngo ntagire ngo agatwe gatebeyemo ibintu nk'ibyo ngibyo. Ariko nibyo kwitondera cyane ku mwana ukiri mutoya, wa wundi utabasha kwihindukiza, ijosi ritarakomera cyane, ubwo ni ku mwana munsi y'amezi 3 kiba ari ikibazo, kuko ntaba ashobora kuzamura umutwe ngo imikaya y'ijosi ibikomeye. Rero ni ibyo kwitonderwa cyane. Hari amateka yacu mu Rwanda yagiye atuma umubyeyi yisanga arera abana be n'abatarabe. Noneho rimwe na rimwe muri abo bana batarabe hakaba harimo abana batoya b'impinja bacyonka. Biratuma mbaza amakuru numvise yuko umwana muri cya gice cy'amashereka watubwiye yitwa umuhondo, yandi umwana akiri muto cyane, iyo umwana wisumbuyeho gato nk'uw'amezi 7-8 ayonse kandi agenewe uruhinja rw'ukwezi kumwe, ngo ashobora kurwara impatwe cyangwa akarwara mu nda. Hari itandukaniro ry'amashereka ku buryo hari ayo umwana aba agomba konka undi atayonka akaba yamugiraho ikibazo kubera ko wenda habaye impinduka muri ayo mashereka. Umuhondo rero ntabwo umara iminsi myinshi, iminsi 3 umaze gutangira kuvamo, usimburwa n'amashereka asanzwe. Kuko numvise ko uyu mwana wakuze mukuru w'amezi yo hejuru, iyo yonse aya mashereka y'umwana w'ukwezi kumwe cyangwa ibyumweru mutoya agira ikibazo mu nda cy'impatwe, cyangwa se uyu mwana muto yakonka amashereka y'uyu mwana w'amezi 6-7 abaye mukuru nawe bikagira ikibazo mu nda. Ariya y'umuhondo ashobora ahubwo gutera akantu kameze nka diare ku bana wenda waba yonsa ari mukuru. Ariko nta mashereka agenewe wenda ngo tuvuge ngo aya ngaya ngo naye umwana w'amezi 12 naye w'ibyumweru 3 ngo wenda yamugwa nabi. Oya, byo ntabwo ari byo. Gusa ahubwo amashereka atandukana bitewe n'iminota umwana ari konka. Amashereka aza umwana agitangira konka n'ayaza hashize iminota biratandukana. Ayaza umwana agitangira konka aba yiganjemo amazi kuruta ayaza umwana maze iminota ari konka. Nuvuga ngo bari nkayo guprepara mu nda h'umwana, amumara inyota. Ariko ayaza hashize iminota abafashe arimo ibinyamavuta byinshi, arimo intungamubiri nyinshi, noneho ahubwo aje gukuza umwana nyine mu bigendanye n'intungamubiri akeneye. Ayaza mbere nk'abantu bonkeje barabizi, abasamo nk'amazi ukuntu, aba ari utugezi. Ariko uko atinda akagenda afata. Niyo mpamvu tugira inama umubyeyi ngo onsa umwana ibere rimwe, aryonke arihumuze, ubone kumuha irindi. Hari abagira amashereka menshi, amuhiri iri ryakwikama agahita avuga ati tinaha ngaha haje menshi, agahita yindura akamukura kuri rya rindi akamuha iri ngiyi. Ugasanga umwana yonka amashereka y'utuzi gusa akarinda ahaga, ariko ahaza utuzi gusa. Ariko hari n'ababikora, umubyeyi yari konsa umwana yakonka ibere rimwe akanya gatoya agahita amushyira ku rindi, ku mpamvu y'uko ndimo ndavuga ibyo numvise, ku mpamvu y'uko ngo umubyeyi adashaka ko ibere rimwe rizaruta irindi.
kubera ko hari ababaho ugasanga ibere rimwe ni rinini irindi ni ritoya. Yego ibyo nabyo ni byo. Uko rero ugomba kubigenza ni ukuhe? Mwonsa ibere rimwe ntitwabonye ko agomba konka byibura inshuro 8. Mwonsa ibere rimwe aryonke arihumuze, niriba rimuhagije umureke, ahubwo umenye ngo nonkeje ibumoso, najya konka ubukurikira uhita umushyira iburyo narya ryonka, ugende wariterana gutyo. Hari rero abakunda gukora ikosa kuko ahangaha hariho hashyigikira umwana mu buryo bworoshye ibumoso, ugasanga niho byaje bite ko ibumoso ariho hashyigikira umwana cyane abanyemoso nibo bakunda. Hari ubwo oya usanga benshi nyine biroroshye kumushyira kuri iyi side, kuko ukundi kuboko kugomba gufata ibere, kandi ubwo ni ukw'iburyo. Ukw'iburyo niko gufata ibere, ahubwo tuzigana pozisiyo yo konsamo. Ibyo ni uburyo umwana yonka, uburyo umwana afata ibere ni iki bishobora nabyo gutera ibibazo byinshi, gucika kw'imoko kuko umwana afata ibere nabi, kutonka kubera ko wamuhaye ibere nabi, nacyo ni ikindi kiganiro tuzakivuga. Niba mugishaka mubivuge hasi ko mugishanga nacyo tuzakivugeho. Ariko iyo wonsa ibere rimwe gusa nk'ubwo nyine kuko ariho bikoroheye uterura umwana uhita ushyira, ugasanga kuko utabyitaho uhora umwonsa cyane side imwe, cyangwa se niba murarana ugasanga aho ahengamira niba ari kuri iyi parti ijoro ryose ukajya umwonsa ibere rimwe. Yanuza twahereyeho y'uburyo uko umwana asaba ariko umubiri ukora utanga, ugasanga ahora asabira mu ibere rimwe, ahora yonka ibere rimwe, noneho mind ikatanga ntuza yo gushyira amashereka muri rya bere. Uribuka ikibazo nigeze kukubaza cyuko nigeze kubaza cyuko hari ababyeyi bagira ikibazo cyuko abafite ibere rimwe rizana amashereka menshi, irindi ari ntayo, noneho wa mwana yamuhindura kuri rya rindi atarimo akaryanga, kubera ko bipfira hasi umwana agitangira konka. Ugasanga umuntu ahora amushyira kuri ngo iri ngiri niryo rigera amashereka, si uko ari ryo rigera amashereka, nuko ari ryo watoje kuzana amashereka. Ushobora gutangira kubihindura rero, gutangirira ahubwo kuri rya bere rifite amashereka makeya mu gihe umwana ashonje, kwa kundi aba agifite inzara nyinshi akururana n'imbaraga, ukamushyira ku ibere rya rindi ridafite amashereka menshi, ariko rikazagenda riyazana buke bukeya kugeza ringanye n'irindi. Noneho rero tugeze ku mubyeyi wabyaye. Ni ibihe biribwa cyangwa ibinyobwa by'ibanze bizana amashereka wamubwira ko akwiye kwitaho cyangwa akwiye kwibandaho? Ku mubyeyi rero agomba kurya nta kintu kiri gutya ngo kimwe ngo tuvuge ngo kihame kizana amashereka kurusha ikindi. Ubundi ni imirire ikomatanyirije hamwe, kandi imirire myiza, indyo yuzuye ihindagurika. Wenda dushobora kuvuga muri bimwe ashobora kwitaho, hari ibinyamafufu cyangwa se hariya tubonamo ibitoki, ibijumba, ibirayi, imyumbati, byose yabirya. Haravuga ngo yangwa arya igitoki gusa, oya byose yabirya. Yego. Kabiri hakazamo ibyubaka umubiri. Dushobora kubonamo amafi, inkoko, amagi, amata, inyama, ibishyimbo, amashaza, ubunyobwa. Ibishyimbo ngo abantu b'inzobe banga kubirya ngo batirabura. Ako nagaciye. Yego. Ibyo ngibyo. Ikindi ubwo n'ubunyobwa twabushyizemo, nabwo hari abavuga ngo ntabwo bwemewe, ariko buremewe cyane umubyeyi yabukoresha. Ubwo na soya yazamo? Na soya nta kibazo. Ikindi imboga n'imbuto, imboga zose, dodo, imiteja, isombe, epinari, amabrokoli, amashufleur, imboga muri rusange ndetse n'imbuto muri rusange, imineke, amatunda, marakuja zose, ipapayi n'ibindi. Ikindi ashobora gukoresha amavuta meza, nk'ashobora gukomoka kuri voka, ayo muri olive, cyangwa se n'ibindi biryo bitanga amavuta. Harimo n'amafi agira amavuta,
yego ibinyamavuta nabyo akabikoresha, ikindi akanywa amazi tujura aragaruka. Amazi aragaruka kubera ko amashereka akozwe na 87% n'amazi. Urumva rero iyo umuntu atanywa amazi nabyo ni ikibazo. Ibyo ni bimwe mu byo agomba kurya. Amazi arongera agarutse ku mubyeyi. Hari ababyeyi numvise amakuru yuko batanywa amazi ahubwo akayaha umwana utuyiko duto, akamusomya akayiko kamwe cyangwa tubiri bigasimbura we kuba yanyoye amazi. Iyo si inzira ya bugufi reya? Oya, iyo nzira ntabwo ari yo. Impamvu hari n'abanyarwanda koko bavuga ngo ntago umubyeyi ntakwiriye kunywa amazi, ngo amazi aca amashereka amazi, cyangwa se ngo atwara amashereka. Hari nabo numvishe bavuga ngo atwara amashereka n'ibindi. Ibyo nzi ahubwo bavuga ngo abarikide cyane ahinduka utuzi amashereka ngo nyine acika amazi nk'amata bongeyemo amazi. Oya, ntabwo ari byo. Kubera ko tubonye ko amashereka agizwe na 87% bishobora no kuzamuka by'amazi. Ubundi amashereka 87% n'amazi, 3.8 ni ibinyamavuta, 1 ni ibyubaka umubiri, 7 ni ibitera imbaraga. Urumva igifite pourcentage ndende ni amazi. Rero dushobora kuyakura ahantu hatandukanye. Mu cyayi harimo amazi, muri jus harimo amazi, mu gikoma naho harimo amazi, muri potage harimo amazi. Ariko kandi tugomba no kunywa amazi. Impamvu ni iyihe? Nuko kugira ngo uzuzuze ingano y'amazi ukeneye uyakuye mu bindi binyobwa cyane nk'ibyo byongerwamo amasukari n'iki, niho handi hazavamo kwiyongera kw'ibiro by'umurengera mu gihe umuntu yonsa. Bityo twagira umubyeyi inama ngo buri uko umaze konsa umwana mu gikombe cy'amazi, za nshuro nyine 8 nywa byibura ikirahure cy'amazi. Bizatuma umunsi wose ushobora kurangira unyweye nka litiro byibura 2 z'amazi. Kuko umuntu unywa amazi makeya bizatuma amashereka aba makeya. Umuntu utanywa amazi, umubyeyi utanywa amazi bizatuma amashereka aba makeya. Cyangwa se bitume afata ibindi binyobwa byinshi by'umurengera birenze ku byo yarakeneye, ariho hava kwiyongera kw'ibiro birenze ibyari bikenewe. Uko umubiri uko byagenda kose sinyare y'inyota urayiguha. Ariko nugira inyota ukakubita jus, utandukanye n'umuntu wagize inyota akanywa amazi. Cyangwa uko ugize inyota ukanywa amata, bizarangira unyweye nka litiro 2 cyangwa 3 z'amata kandi utarizo ukeneye zose. None reya, ubwo ntitwaba tubisimbuje bya bindi byagizwe ihame bizana amashereka ngo mumukorere isombe, mumuhe igikoma, mumutekera agatoki koroshye n'ibindi nk'ibyo. Nge ntabwo ndi umubyeyi mba ndimo mvuga ibyo numvise. Ibyo ubwo ngubwo nitubisimbuza amazi byo biravaho cyangwa birafatanya? Oya, birakomezanya. Nk'uko umuntu usanzwe nawe ararya ariko akanywa n'amazi, yego, niko n'umubyeyi nawe ararya bisanzwe ariko akanywa n'amazi. Biriya twari tuvuze wenda ni biri rusange, ariko hari mu mico itandukanye hari ibiryo abantu bizera ko bizamura amashereka kandi koko ugasanga bishobora koko kuba ari byo. Nubwo iyo usomye cyane ubona nta byigeze bikorerwa ubushakashatsi buri kuri standard ku buryo nk'ikigo gitanga ubujyanama runaka, WHO ni ikigo cy'ubuzima ku isi, World Health Organization, ngo bibyaprove ngo bivuge ngo ibi bintu bizamuna amashereka. Ni bya bintu nyine niyo hari ubushakashatsi bwabikozweho ni butoya. Ni izihe mpamvu mu by'ukuri zishobora gutuma umubyeyi abura amashereka kandi yabyaye neza? Bishobora gutuma umubyeyi abura amashereka yabyaye neza, nta kibazo kwa kubyara neza twavuze haruguru tugitangira, ariko akabura amashereka mu by'ukuri. Ni iyihe mpamvu ishobora kubitera? Ikintu gishobora gutera kubura kw'amashereka bishobora kuba byinshi,
hari abashobora kugira ibibazo by'amabere. ko mbibaje nzi ko hari ababyeyi babuze amashereka kuri iki kiganiro ubahise azamura volume ari kuvuga ati kanumva icyo nazize. Biragoye guhita umuntu avuga ngo ni iki ngiki giteye kubura amashereka. Hari n'ibyo twagiye tuvugamo imbere bishobora guhita bikwereka impamvu ugira amashereka makeya. Harimo nko kutonsa umwana bihagije. Kwa kundi akavuga ngo ngo reka nyabike ndaza icyo cyo kiri common cyane cyane mu babyeyi bavuga ngo reka mubikire araza kuyonka nijoro. Nijoro nabwo yakonka rimwe kabiri akabashizemo. Ahubwo hera mu gitondo kandi ngo yitwa ngo yayabitse. Hera mu gitondo twatundi duke turimo atunywa tumaramo mpaka. Nibwo umubiri uzagenda utangira gukora menshi. Icyo ni kimwe. Harimo ababyeyi batonsa inshuro zihagije cyangwa se akaba yagiye mu kazi n'umwana ntahari. Kuba bishobora bashobora kuguma kwikama hagati akikama amashereka ashobora kuyaha umwana cyangwa hari uburyo abikwamo agashobora umwana kuzayafata mu kindi gihe. Ikindi harimo stress mujagararo umubyeyi udatuje utaruhuka. Ninde utuje muri iki gihe uri bubonere? Byibura buriya hari urugero rwihangana. Nawe turi kuvugana twizere ko ubutuje. Hari urugero rwihanganirwa. Hari urugero rwihanganirwa ariko hari na stress biri hejuru bituma nyine umuntu yumva ko ntatuje na gakeya. Rero iyo umuntu afite stress iri hejuru amashereka ntashobora gukorwa neza. Umubiri ahubwo witegura nko kurwana. Nyine ikitumye umuntu adatuje gituma umubiri wikorera umusemburo wa stress. Umubiri uba witeguye nyine kwirwanaho noneho bugatuma n'amashereka adakorwa neza. Niyo mpamvu tuba dusaba ngo abantu babana n'umubyeyi ufite uruhinja bagerageze kumufasha mu buryo bwose bushoboka kuko buriya konsa uruhinja buriya ni akazi katoroshye nubwo nyuma y'umunsi utakabona. Ni akazi ukora ariko nyuma umunsi ukarangira utari kubona n'iki nakoze. Ariko umusaruro ugaragarira mu mwana uko agenda akura. Abanyarwanda nibo bavuze ngo ntabwo bareba ibuye ugenda ububona. Ubwo stress ishobora gutuma amashereka nabwo ataza. Kandi umubyeyi yabyaye neza nta kindi kibazo afite. Kurya nabi kuba adafite indyo yuzuye bigatuma amashereka nayo ataboneka kuko ntiyahaze. Umubiri nawo ubwawo ukeneye kwirwanaho mbere yo gukora amashereka. Umuntu agira amashereka kuko yariye yanyweye yaruhutse. Buriya kuruhuka gusinzira nubwo bigoye ku muntu ufite umwana mutoya ariko nabyo biri muri bimwe bishobora gutuma umuntu azana amashereka ahagije. Niki ntavuzeho aba babyeyi bari kukureba utabagendana utababwiye? Yego hari twabivugaho gatoya. Hari ibiryo cyangwa se ibiribwa runaka bivugwaho yuko bizana bishobora kongera amashereka. Kandi si bibi ko umuntu ubona ufite amashereka makeya ashobora kubigerageza. Nk'uko mu Rwanda ushobora kumva bavuga ngo umuntu arya igitoki cyoroshye kirimo imboga, isombe, igikoma cyane cyane cy'uburo cyangwa se cy'amasaka. Nuko akenshi bishobora kubonekamo umunyungugu w'ubutare fer, kandi fer ishobora kuzamura amashereka. N'isombe ubwo niyo mpamvu nayo ibonekamo. Ikindi hari ibimera cyangwa se ibimera. Ese ko isombe iva ku mwumbati hatazamo imyumbati n'ubugari? Urumva ibibabi n'imizi ibibabi n'imizi biratandukanye. Ibibabi n'imizi biratandukanye. Ikindi harimo ibimera runaka natwe turabigira. Hari ibyo bita fenugreek n'utubuto. Niho nabyumva ndatukwereka. Fenugreek hakaba izo bita fennel seeds cyangwa fenuye. Izo nazo ubushakashatsi bwerekana ko zishobora kuzamura amashereka. Umuntu utarize ubwo aramenya ari ibikivuze. Yewe nta kinyarwanda cyayo nzi ariko turazimwereka. Yego.
fenugreek cyangwa fennel seeds, fenuye mu gifaransa. yego Ikindi igisura nacyo babivugaho yuko gishobora kuzamura amashereka. bakigenza bate barakirya Igisura bagiteka mu mazi bakamera nk'abakoze icyayi cy'igisura. Ntago gisharira. uwo ntaba ari umuravumba. Okay. Yego igisura nacyo gishobora kuzamura amashereka. Hari ama research yagiye yabyerekana ko ibyo bimera bishobora kuzamura amashereka. Ibyo bitatu mvuze. Ikindi porici. Porici abantu benshi bagira ngo ni iz'abana ariko ni nziza cyane ku babyeyi bonsa. Nazo zishobora kuzamura amashereka. Ipapayi. Umugabo uyiriye ubwo hazi iki? Hazi imbaraga. Amapapayi ndetse n'ibikomoka ku matungo nk'amafi, inkoko n'inyama. Impamvu nabyo bikizemo cyane amavitamine n'imyunyungugu byinshi kandi bigakiramo na fer, wa munyungugu w'ubutare twavuze. Ibyo rero ni bimwe mu biryo bishobora kongera cyangwa se kunganira ya mirire twabonye ariko bigashobora kuzamura amashereka. Twasubika. Yego dusubike. Kadusubike ubutaha hari topic tuzavugaho nteguza abantu. Ya mbere ni position nziza yo konsa umwana mu buryo bukwiriye. Abantu barajagaraye n'ababonsa bahagaze. Yego. Icya kabiri uzadutandukaniriza amashereka n'amata. Bango ibigize amashereka n'ibigize amata. Yego. Kugira ngo bizafashe umubyeyi kumva ko amata adakumba gusimbura amashereka mu gihe amashereka ahari. Icyo kintu ni cyiza. Uranyishyura cyangwa bazatwishyura? N'ibindi ubwo ni ibyo mba ndi gutekereza ko muganga Leya niyongera kubona umwanya tuzabiganiraho. Nibwira ko bizafasha ababyeyi n'abakobwa bitegura kuba ababyeyi. Bien sûr nabo bazungukiramo. Nyemera dusoreze cyangwa se dusubikira ahangaha ikiganiro cy'uyu munsi. Nizera ko abantu hari ikintu bakuyemo. Bazabitubwira. Niki nkuniganye ijambo mbere ko dusoza? Ntacyo. Reka mbashimire mwese mwakoze cyane. Ikigo se kiracyahari cyangwa ni bimwe byawe? Ikigo kiracyahari, turacyatanga ubujyanama bw'umwihariko ku bantu bafite ibibazo by'umwihariko tuba tutakomojeho. Dukorera Kimironko, ni ikigo gitanga ubujyanama ku mirire, bakita Nutri-MediPlus, iruhande rwa Simba Kimironko. Bazaza tukabafasha. Nutri cyangwa se nutrition, biva kuri nutrition, MediPlus. Medicine. Ni medicine, ni bigendanye n'ubuvuzi. Plus rero ni byinshi kuruta imirire n'ubuvuzi. Mbega kwitwika. Yego, nimero bashobora guhamagaraho cyane cyane nk'abari hanze y'u Rwanda nibo usanga nabo bakeneye ubufasha buturutse hano kandi nibwira ko mubafasha. Nimero ni 0788 94 04 74. Ikindi bashaka ibiganiro byinshi by'imirire nabwo badusura kuri iyo channel mvuze ya Nutri-MediPlus iri kuri YouTube bakarushaho kwiga byinshi bigendanye n'imirire. Yego.